Oya ntago bazabyemera kuko urumva ababyumvikanyeho nari amashyaka ari mu butegetsi ayo mashyaka ari kugabana ubukungu bw'igihugu bwose urumva rero niba muri kumbehe na uvugane n'ijya mu kanwa abantu bashaka kuvuga ibyo bintu n'abantu bababaye batari kwimbehe mu byukuri nimwe mupfubye genocide yakorewe abatutsi kuko igihe cyose umuntu azajya yayadressing ikibazo ahuye mu gikemure mukazanya iyo turufu irashaje abantu bose bamaze kubimenya abantu mwayishyizeho ni benshi cyane kandi byagiye bigaragara ko nta wiyifite donc buri education kwiga ibidukikije kwiga mate kwiga lettre indimi ntabwo yavuga ngo dukore ibya made in Rwanda ariko bigeze kuri demokarasi uburenganzira bw'ikiremwa muntu baravuga ati twifitiye uburyo ubwacu tubigenze Tubahaye ikaze nshuti bakunze mu Bavu TV online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mwe mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye kandi tubashimira uburyo mu bitugaragarizamo mu bitwereka mu shyiraho comment byo mukomeza muduha ibitekerezo byanyu tubikoreshe mu kugira ngo natwe tubashakire amakuru nkuko rero muri kwibona kuri kamera mu Bavu TV online turi kumwe na Karasira Aimable twahuje imiyoboro ibiri ya YouTube ukuri mbona ndetse no mu Bavu TV kugira ngo tubashe kubagezaho ibiganiro kandi ibyo biganiro bibashe kububaka bibashe kugiraho bibakura naho bibageza ababifata ukundi bo birashoboka ko baba bafite inyungu zabyo ariko igihe babagaragariza ibyo babarebera namwe mujye mucekinga mujye mureba muvuge mutariki ibi bintu nibikireka tubigenzure turebe ibyari byo so rero tugiye kugirana ikiganiro nagira ngo Karasira utangire usuhuza abadukurikiye muri kano kanya kugira ngo tuganire bamaje kumva neza ijwi ryawe. Eh ndabashimiye cyane abakunzi b'umubavu TV n'abakunzi bo kuri mbona muri abantu bagaciro nimwe mutuma tubagezaho ibyo tuba twateguye kandi tubabwira ngo ntimucike intege turacyari hamwe turakorana kandi mu nyungu zuba ku Rwanda mu nyungu zuba ku imyumvire y'abanyarwanda mu nyungu zidasenya ibyo twagezeho gusa bikaba bigaragara yuko imwe na rimwe ari abantu bishaka kugira monopole y'ijambo batugirira ishyari ariko ibyo ntacyo bizadutwara twe tuzakomeza urugamba twatangiye rwo kujijura abantu rwo kubaka abantu mu myumvire tujye kuganira kuri bimwe bishobora gutuma n'ubundi abantu batekereza ko Karasira kubavuga bagomba kumuzimya ntavuge inyungu ziba zibiri mu bundi n'izi ubundi inyungu zibirimo nta zindi Karasira ibyo avuga nkuko na YouTube channel yitwa ukuri mbona avuga ukuri abona ariko n'ukuri n'ubundi urebye rubanda rwose rusigaye rubona abanyarwanda bose biragaragara urashyiraho inkuru baba ari ibihumbi 20 baba ari ibihumbi binga ukabona like ni 90% abanyarwanda barashaka umuntu bavugira barashaka umuntu uvuga ibibazo bafite yego ari n'ibisubize ku n'ibibazo birahari ikitangaje rero harimo abantu bamwe wabona bishyira hejuru cyane bashaka kugira ngo bazimye umuntu uvuga ibibazo byabye nibyo by'inkoma amashyi byakarame mwidishye ibyo gushavuga mu bintu byose biragenda wagira ikintu uvuga bakagutangatanga mu mpande bagakora ku buryo uta kintu na kimwe wavuga mbega kitagenda kandi nyamara niwe muganda dufite kuvuga ibitagenda niwe muganda kuvuga ibigenda byo benshi baranabihemberwa mu mishahara yabo ya buri munsi ariko kuvuga ibitagenda no kwibutsa kugira ngo abantu bikosore nkeka rero Teo ibyo ngibyo nibyo bintu umuntu azira nta bindi ariko byabayeho giye teka ntanga ingero ni Yesu byamubayeho akiri mu bafarizayi aho yavugaga ibintu abafarizayi bagakubita intoki kuzindi ndetse baragira barana muhitano n'umwana w'Imana Imana niba yaremeye gatanga umwana wayo ntabwo giye Karasira umwana wayo ariko w'umuntu utari Imana kuntanga nejo nejo ubundi byashoboka ni ibihangange nka Nelson Mandela n'abantu bagiye bagaragaza uburyo bwiza cyane bwo kubana n'abantu barabifungirwa hano mu Rwanda ntabwo naca ku ruhande nk'umuhanzi Kizito n'umuntu wagerageje kutwigisha ijambo ry'Imana arivanga n'ubumwe n'ubwiyunge muri Kizito Mihigo Foundation hari abantu benshi bagiye bakora ibikorwa by'ubutwari barukara rwa bishingwe ba Thomas Sankara ba Che Guevara ni benshi cyane abo bose ntabwo bigeze bahabwa gahenge niyo mpamvu rero ni muri uru rwego nanye nashobora kubona gahenge muri iki gihugu mu gihe cyose mvuga ibitagenda kandi njijurira abantu bamwe basa nkaho baba bakifite ubujiji ariko wabereka urumuri nyarumuri bagahita bibaza bati ni ibiki
bigatuma bakanguka ariho rero abantu bashimishwa nuko abantu baguma mu cyeragati muri humiriza muyobore uburyo bada bahora bari brainwashed iyo za bwonko rya buri mu myaka yashize u Rwanda rwagize amateka na n'ubu ngubu tukigiraho tukavuga ngo ni mabi ntabwo ari ukuyigiraho gusa ni ukureba aya mateka mabi ni gute atazongera kubaho mu Rwanda. Ayo mateka yagiye ashyigikirwa cyane cyane n'itangazamakuru ariko ritari rinateye imbere cyane nk'ubu ngubu. Hari byinshi byanakorwaga ariko kubera ibitangazamakuru byabaga ari bikeya, ariko hari bike tuzi, harimo nka za kangura nakanguka aha kuko kangura yajije gusenya kanguka. Yes, bari bamwe bakoreraga umuntu umwe. Ni ukuvuga ngo noneho rero umuntu akibaza ibitangazamakuru hariho nk'ibimaze iminsi bikwandikaho bivuga ko ngo haba hari abantu baguteye inkunga muri iminsi uri kuvugira nagira ngo ugire icyo ubibwira abantu badukurikiye muri kano kanya, kuko kuri Twitter ubona ko byakaze cyane bavuga bati Karasira arimo arapfobya Jenoside, arimo arayihakana ibintu nk'ibyo ngibyo. Wagerageje kubisobanura ariko ni na byiza ko abakurikirana n'ubundi bakomeza kubyumva neza. Ya reka nkubwire nta kintu kibabaje nk'uko tuzahura muri never again. Isi kiremwa muntu kirangwa no kwibagirwa. Ntabwo tuzahura muri never again. Ni ukuvuga ngo mu kiratini baravuga ngo nihiri novi subisori riedo novo surosori. Nta kintu gishyashya ibintu tubona kano kanya byigeze bibaho. Kandi noneho umunyarwanda yitiye umwana we bose ni bamwe. Biri kugaragara yuko rero nta tandukanyirizo y'ubutegetsi bwa kera n'ubutegetsi bw'ubu mu gihe butagiye bubuza abantu bibasira abandi bafite imvugo za rutwitse. Nk'ikinyamakuru navuga ni ikinyamakuru bita Rushyashya, ni ikinyamakuru mu by'ukuri gihembera inzangano, gihimba ibintu nta fact. Ngiye nabyivugiraho mbyihereho nk'abantu bavuze bati ngo nakoresheje WhatsApp nkuvugana n'umuntu wo hanze, uwo muntu ntanazi, muzi kuri Facebook gusa. Ubundi ngo gihe Jenoside yangize imfubyi, Jenoside yatumye mbanya kamwe, ntabwo nayipfubye. Ariko iteka mpora mbivuga, kuvuga Jenoside ntabwo bivuga ngo umuntu abe ingwate y'amateka y'abayibohojemo abantu, abarokotse abantu, ngo nibakora ibyaha ngo tuvye ngo aha tuzanye itarufu yo kuvuga ngo ba bantu bakoze Jenoside. Nako bari abantu barokoye abantu ba Jenoside, cyangwa se niba kanaka tudahuje ibyiyumviro bye, ibitekerezo, kuko tudahuje ibi n'ibi araje ashaka kwiyamamaza, uwo nguwo d'office afite ingengabitekerezo ya Jenoside. Ibyo bintu nibyo bigiye bibaho, ni ibintu bigiye bigenda binambabaza. Urugero navuga ni ntabwo yantumye ariko nge namuvuga nka Ingabire Victoire, ni umubyeyi mwiza nkunze no kwitira Tantine, kuko nge nashoboye kubonana nawe igihe turaganira, ni Imana y'i Rwanda mu by'ukuri. Ariko usanga ari wa muntu kubera kubura ikintu mu byari ngo ubure icyo uteka intebe ngo dore inka ngo dore icebe ryacyo. Ni ikibazo giteye ubwoba yuko iriya ni discrimination, ni ivangura rikomeye kwitwaza amateka ye uko yabayeho, ukavuga ko afite ingengabitekerezo ya Jenoside, nyamara ari umudamu, umubyeyi ushaka kunga Abanyarwanda, umubyeyi ushaka uko Abanyarwanda bagendera ku mategeko, bayoborwa neza, bakayoborwa na demokarasi. Ibyo rero bijyana no gukunda ubutegetsi. Abantu bagakunda ubutegetsi bamara kuburyoherwa, bagashaka kubwiha bonyine ijambo, bakayirigira iryabo, bikarangira uwo ari we wese badashaka hari igiturufu bazanye cyangwa ikintu cy'igitwaro. Pa Karasira navuga ibingibi, bakavuga ati ibintu bigenda, navuga ati muri banyahe byagenze gute, abaturage bararenganye, navuga ati uburezi bwarapfuye, boke nta kindi twamubonera, reka tubukubite none inyundo yacu twafunze yitwa Jenoside. Ibyo bikaba binababaje nkabashishikariza n'abakeka cumi ba Jenoside yuko batakwemera kugwa mu mutego w'abantu babakoreshaho nk'iturufu, bafata Jenoside bakayitirira uwo ari we wese, bakayikoresha n'importe comment n'importe quoi. Jenoside ni ikintu cyatubayeho kiri complexe koko, uburyo twakivuga ntabwo twabihuza, hari igihe bitahura. Ariko niba mvuze Jenoside nkavuga ngiye Jenoside, ndabona byaragenze gutya, TPR ivuga ko ibintu byagenze gutya, ntago nta version nta version ya iri original yari yaboneka, ari version ya leta bien sûr za CNRG zayibuka bato mu ndahiro bakunze no kwibasira abantu babo bitwaje Jenoside. Ariko ubundi Jenoside version yayo nyayo mpuzamahanga usanga no hanze babijyaho impaka kuko ni ibintu birenze kamere. Ariko
ntitugomba kubigendera ngo duteganye imitego ngo niba wibeshye ukavuga akajambo gatoya ngo uvuze genocide ngo waritse S ngo wari kwandikaho ngo C ngo urabyishe ngo ubufite ingengabitekerezo ibyo ngibyo ntano bizatugeza cyangwa ngo nituzanye ibitekerezo byubaka iyo munyangire ishire ariko biragaragara yuko nta kintu kiremwa muntu kibuka cyane cyane kiremwa muntu ya Rwanda baribagirwa cyane ibi bintu twari tubirimo muri za 91 90 igihe inkotanyi zaje zimaze igihe ziteye hari ibinyamakuru bya bimeze nka rushyashya ukumeze neza yari nka kangura aribwo ugasanga abategetsi barabireba barabyihorera cyangwa se bari no kora n'umukwa w'ubutegetsi kuko niba ushebeje umuntu ntiyagire ibintu ntiyagire uguha gasopo ukibasira umunyarwanda wabandi ibyo biba ari cyagikomeye ariko turi kubona nta hantu ibintu biva ntaho bijya nta mpinduka yabaye nta kintu twize mu byukuri ubundi kuba hashobora kubonekaho ibitangazamakuru bikora nka gutyo ugasanga nibindi bisa nkaho nkiyo tuguhaye gutyo umwanya twebwe nubundi turabizi baratwibasira kuko badushinja guha abantu ngo batavuga ibintu bya leta bigenda kandi wabigarutse uravuga uti hari n'ababivuga ko banabihemberwa ariko nta nubwo ari nako biba binateye twebwe icyo tureba ahubwo uko soye umuntu uti cahangaho gacahangaho ariho heza byaba bitwaye iki ariko icyo nari ngiye kuvuga iyo dutanze nk'umwanya nka gutya hari ubwo bavuga bati mwahaye abantu interview bitari ngombwa ibi bintu ko nubundi ari amateka twari turi kuvuga duti nubundi yisubiye asa nkaho yisubiramo biba bikorwa nabande ubundi mu buryo bugaragara buba buhishe ariko bugaragarira abantu bashobora gusesengura bakabibona ni bande baba babikora inyungu bayifitemo n'izihe bigaragaza ko hari mwe mu bayobozi bavuga bati reka tuyobore ariko iturufu dufite n'ikinyoma reka abantu tubashyire mu kiragati ku buryo bari abantu hagize ubamenyesha ati dore uko musanzwe mubaho nyabuneka dore uko mubayeho dore imisoro yanyu ibyikora ibyiri gukora kandi ukanya nibyo yagakwiriye gukora dore abanyeshuri banyu ukuntu bakwiriye kwiga dore imfashanyo u Rwanda rubona dore amadeni u Rwanda rufite abo baturage bahita bahaguruka niyo mpamvu rero badashobora na rimwe kwemera ko abantu nk'abo ngabo bavuga ukuri bagira ijambo none bakanga yuko umuntu atanga ijambo ugasagana umuwavonye ne dushobora kuba twavugana n'ukwezi konyine n'abari kandi nabo bagakora bihishe mu buryo usanga abantu batabaha amagambo mu buryo bukwiriye umunyapolitike nka Victoire navugaga nta gushobora kumuha ijambo vi nkagana ntashobora kubonera ijambo ibyo ni ibintu byimakajwe ariko bigaragaza ko hari ikintu bihishe ntabwo biragaragaza ko abayobozi bakora ibyo bintu bafite ubwoba bw'iko bibubakira ku kinyoma niba bavuga ukuri koko niba ari abantu bose baganire bigaragaze urebe ukuntu ibintu bimera abaturage bazeta bavuga ati dore inzira nyayo ni iyingiyi nawe bavuga ngo abantu ngo barabimije mu cyabaragira umuntu Tom ari mu bantu banyi basiye ngo ibiki n'ibiki kandi nabaze kubyisobanuraho uretse ko je m'excuse se muri kureba Twitter cyetse bazinyoherereje hari Tom yaranyibasiye hari Robert udasimburwa hari bamuriki abo bafite inyungu zabo nta nubwo nabatoye igihe kuko buriya kubatoye igihe ni no kubamamaza cyane kuvuga rusi cyashya no kuyamamaza yagakoze nk'aho nta kintu bakoze do ugakura nk'aho ari abantu batazi ibyo barimo ukabihorera orepo bari bakuba bari ponda bakoresheje serance uzimbavuze ariko birumvikana orepo o papapa pari serance nta kundi ni ukubahimisha kwicecekera ariko nka Tom wigeze kuvuga kwa Etienne Gatanazi mu kiganiro ngo binira deni ngo nta muntu wigeze ngo muhangwe ijambo twabonye ko hari abanyamakuru bamuhaye ijambo hano mu Rwanda biterwa naho uhagaze uwo bita bemera iki Valeria ngire ngo wakoraga kuri RTLM igihe cyamuhaye ijambo kuko yari yemeye kwemera ibyaha bye avuga ko yayobotse ingengo afunzwe burundu wewe nicyo kiganiro mya cyaratumye namugabanyiriza imyaka dore ko hano amaranga mutima ari yakora cyane uwarahari hari uwitwa Mwamini nduvuwe nawe hari ufite umukobwa witwa Mineri wakoraga muri presidency ba hantuza menye na Mugesera niba mbizi neza simbyibuka neza ariko numva ko Kigali Today shobora kuba yaramufusuye ngo yari uko amerewe none se nibuta abantu bafunzwe bagira gute bahamwe n'ibyaha kubera ko ngo bayobotse gusa cyangwa bakemera rusesa bagina wasobanute ko rusesa bagina bamweretse itangazamakuru aganira naryo ashinjwa bira ibintu byose by'iterabwoba ugafata umuturage nkanjye udafite ikigege kintu na kimwe ashinjwa ugavuga ngo ntangomba kuvugana n'umunyamakuru
aho twagakoze n'ibiganiro buri munsi umunsi ku munsi nkuko kerisa gikorana mutabaruka dufite ibintu bintu natwe tubona mu mboni zacu nibaduherera amahoro kuducecekeje nacyo bizageraho uzicecekeje uzacecekeje karasera uzacecekeje teo havuka abandi ikibazo niba ari akarengane tuvuga niba ari bitagenda strategy yo nyine nimwe ni uguhindura ibyo bintu bihindure abantu babura ibyo bavuga babura icyo bakunenga kabisa bibe nka Singapore uvuga utuburezi mu Rwanda n'ubwa mbere niyagira witsamura uti dore abana banjye bose biga muri 9 na 12 niho biga bose murambaza ibiki dore bariga neza uri ministre naho usuzamubwira uri ministre uti umubyeyi wanjye yavujwe kuri mitiweli ni nk'urugero mitiweli y'abaturage aho tuzavuga tuti ibintu uvuga n'ibyiza aho igihe tuzerekana yuko wowe n'abantu bawe muhabwa amafaranga amenshi ava mu misoro yacu yarangiza akajya kubavuza hanze mukajya baba abana banyu mukabajyana hanze sinitaye ku mwanya wo bikora cyangwa ukabibajyana mu prive ubu si byo ibyo ni ibiki niba tuvuga tuti abaturage hari ikintu kibabangamiye wenda abahinzi borozi abahinzi babangamiwe n'amashyirahamwe kuko amashyirahamwe arakora ku buryo asa nkaho ababuza gusarura ibyo bagukeye akanabimpuza akabategeka n'ibiciro ibyo bintu niba bivuze ufite igihe gabitekerezo genocide ahantu harimo ubuswa ndagira ngo niya abantu bamwe na bamwe mvuga ko nta professionalism bafite kujya kuri Twitter ukagivuga ibintu bya nyega bitekerezo genocide kujya kuri rushyashya mu byukuri nimwe mupfo bya genocide yakorewe abatutsi kuko igihe cyose umuntu azajya yayadressing ikibazo ahujya mu gikemure mukazanya iyo turufu irashaje abantu bose bamaze kubimenya abantu mwayishyizeho ni benshi cyane kandi byagiye bigaragara yuko nta wifite edaire mu Rwanda nkurikijwe n'abantu bamaze kwigishwa n'ukuntu batinya amategeko batinya ubuyobozi nta n'umuntu ufite ingengabitekerezo ya genocide uwo babishyira nuko bashaka kumwegeka karita nuko mwigizayo nta kindi nta ngengabitekerezo ya genocide yari yavuze ngo umwe n'ubwiyunge twabugizeho kangahe ku ijana ntayo ntayo kabisa bigira ingaruka ki ku baturage iyo ibintu nk'ibi ngibi bikomeje kugenda biza gutyo abaturage byo bibagiraho izi ngaruka oya urumva abaturage cya mbere cyo babahuma mu maso ntibashobore kumenya ibigenda ibijya imbere n'iki ku buri abaturage nibo ngufu abaturage nibo ijambo uvuri bakoresheje uburenganzira bwabo abaturage twabuye no mu bindi bihugu uko byabayeho niyo bashobora kuvuga ati turashaka ko bugosora ibi ngibi kuko bano bayobozi bacu bahembwa n'amafaranga y'akayabo bateye ubwoba bariya bose ni imisoro y'abaturage niyo bagiye kwaka amadeni bitwaza abaturage nubwo wenda batabikoresha uko bikenewe ariko buri abaturage mu buryo bwa demokarasi rero nuko wenda ino sinzi n'ibinahari bashobora guhindura ibintu binyuze mu matora cyangwa binyuze no mu bindi bikorwa igihe rero abaturage ubabujije inyenyeri zibamurikira zibereka aho ibintu biva niyo bijya ugakomeza baguma mu bujiji bahora bihebye bahora na depression bahora n'ubwoba nicyo kibazo cy'abaturage ababivugaho nabo rero mwazwe twese tuvuga twadutinyuka kuvuga ibitagenda tukajya mu ruhande rwo kwangwa mu nyangire ku buryo ushobora no gupfusha umuntu n'uje kumuhamba ushobora kugira ngira ngo ibyo biri kuvugwa niba atari nabyo niba ari byo kandi byaba bibabaje nk'amakuru ari kuvuga yuko Sajeti Robert yazize kujya guhamba umushiki wa Rwigema mu gihe Rwigema ari se wabo ugasanga abantu banze umuntu ku buryo utajya no kumuhamba nubwo ngo abantu bamwe bavuga ukuri ugasanga nibyo bavugaga babimye ijambo mu buzima busanzwe bimwe ibintu binyuranye byose ari uko gusaba ashaka kuvuga kwerekana ibintu by'ukuri bakabangamirwa ku mpande zombi rero ari abamurikira rubanda mu buryo bwiza ari na rubanda rusanzwe barahugurirwa ntabwo ari byiza cyane ni ibintu bibabaje kandi bituma sosiyete igenda ijya ahantu habi twabivuze yuko na 94 yabaye harabanje 90 kandi nayo yaragendaga igenda nk'uko tugenda tubona ibintu rimwe na rimwe ibintu byo kwikanyiza ibintu byo kurenganya abantu ibintu byo gusenyera abantu n'ibindi mu buryo bwa bukungu hari icyo bihunga abanyabaturage oya bukungu bwo barahamba urebe bya nko mu buhinzi bw'uruzi niba ibintu byose byaragiye mu mashyirahamwe akora nkaho yakora ibintu bita monopole mwangu byahereye muri transport abari bafite amahiyasi abari baraguze ibiki turabibura urumva ubwo haba hagiyeho transport ugasanga transport yose zirakora nk'umuntu umwe cyangwa babiri ibyo bivuyeho amakaragiro y'amata tubona abantu ababimpuza amata uko bigomba kumera uwa muturage unyarucari wa nubwo babiproduje arabitwarwa hafi ya byose bakamugenera intica ntikize ibyo rero ni ikibazo gikomeye cyane mu bukungu turakubitika ibyo nibyo nokuri mu Rwanda iyo ubajije nk'abayobozi cyangwa bagize ibiganiro bakora bavuga ko hari demokarasi ariko yumvikanywe bitewe n'amateka igihugu cyaciyemo iyo yumvikanyweho ubonayo ifite ihari
wenda niyo bavuze ngo yumvikane nk'urugero baravuga bati twumvikanye ko tuzatugabanya imyanya mu butegetsi n'urugero na mu badepute twumvikanye ibi ko ubutegetsi butazajya bwikurirwa n'ishyaka rimwe ariko hari igihe uganira n'umuntu n'abatavuga ngo n'ubutegetsi bakakubwira bati ibyo bavuga ntago ari byo kuko ahubwo ishyaka riri ku butegetsi ryo ryafashe imyanya riravuga riti tuzatwara na 50% ariko n'ahandi ugasanga harimo abandi nk'ayo mashyaka n'ubundi nibo barimo n'udushami niko nawe ubifata hari igihe bajyaga baririmba turi abana ngo baje bitwaje demokarasi inyanga Rwanda twaze kubishitsa inshuro amveti ni indirimbo baririmbaga inkotanyi igitero cya mbere zisa nk'izitsinzwe ariko birababaje vurema kubona FPR inkotanyi yariyo yavugaga demokarasi n'ibyo ikora ubu ngubu aho none izajye kundega tuzaburana ni ima indeze nk'ishyaka ntago FPR uburyo ikoramo abantu benshi nibaringa buryo FPR niyobora ahantu hose ugiye mu buyobozi mu ma district mu bigo byose usanga uyobora abari na chairman cyangwa chairperson urumva abandi barimo ahubwo niho bari dangerous bari ubona ngo babitwa yuko bari mu ntuza bitwa ko bari muri bitwa ko bavuye mu yandi bashyaka bo baba nigura birenze bari bashaka no gukora ibintu biri dangerous kurusha ibyo abayoboke ba FPR bakora nubwo ngo rero bari abantu ngiye ntago mbafa giye byose bifata nka FPR ko igira ko sha ndanabyibuka ubwo binyibukije ikintu nazamunyangire zibamo hari club nkiniramo hari ya kumahoro baranayimenya harimo umuntu ukomeye haje gukina bundi muri karate ntago bibaho ko wabuze umuntu gukina umuntu ukomeye aragenda abwira umumetero wagiraga ati Karasira babonye turi gukina nabanyirukana aho ko uwo muntu ni PS arya se eba niko byagenze wabahita bambwira ati ambara imyenda ari itegeko rya turutse kuwe bavuga noneho ndi bamubeshyera ngo wetwa rurangaye urumva ntago mu nyangire dufite iteye ubwoba ariko cyo nakubwira gacyo bagambo makeya demokarasi tubona amatora ukuntu agenda ahantu baba bari tora hangaha mu giturage niko babimeze cishwa hangaha ntago demokarasi yo rwose dushatse twanayibagirwa ariko wene ishobora kwidafite akamaro ko baravuga bati demokarasi uburyo twe tuyikora nubwo twumvikanyeho ni made in Rwanda donc buri education kwiga ibidukikije kwiga mate kwiga lettre indimi ntabwo wajya bavuga ngo dukore ibya made in Rwanda ariko bigeze kuri demokarasi uburenganzira bw'ikiremwa muntu baravuga ati twe twifitiye uburyo ubwacu tubigenze bitewe n'amateka ibindi byose baremera tugende n'abazungu tu ariko ne tujya mu bintu byo kuvuga ngo demokarasi kuko bazi ko habaye demokarasi nyayo bashobora guhura n'ikibazo bazi ko uburenganzira bw'ikiremwa muntu bwubahirizwa hari abantu batajya bagirirwa nabi urumva bakariba rero bakavuga bati dufite ibyacu twiyumvikanye ariko ngiye idiye demokarasi constitutionnelle ntago rwose ntacyo nyibonamo kizima birutwa nuko rega itabaho ngiye ndishimishimishwa nuko buri ibintu bimwe bitabaho muri Libya nta demokarasi yabagaho ngire ngo aba hari inzego z'abaturage Muamwari Kadhafi ari guide spirit mora guide Libye ahari niko bamwitaga doga ari umuyobozi buriya n'ubwami bwabaho icyangombwa ni kimwe gusa ni ukudafata ibintu ngo bivange ngo ubeshye emeruti n'ubwami nibiba ubwami iby'amademokarasi biveho abantu bariya icyo gihe abantu Rome averti avode umuntu wabitegujwe arabimenya niko kwa uruvuti aho kujya muvuze vuga ijambo hano nzatotezwa na rushyashya nzatotezwa na Tom Ndahiro ibyiza nta demokarasi hari ntabwo tugomba kuvuga ibyo dutekereza reka nicekeke nta nubwo bagufata icyo gihe ibyo ari biguriro bimeze gutyo bitagira za demokarasi cyangwa umuntu utanga urugero nka North Korea ntabwo wakwiharira ngo ubeshye ngo hari ikintu giye kuvuga kubera iki abaturage bose babwijwe yuko habaho habaje Kimiri Sungi Kimu Jong Il na Kimu Jong Un n'abagaradeli nabo nizo mana zabo ibindi wibizana kuryama n'amasaya naye kubyuka n'amasaya naye icyo gihe ni ngo twigaga internet urabimenye ko biriho ntuzihariye ngo urengere ujye ku bindi bintu ariko mu gihe abantu bamwe benda gukora nk'uko ahubwo mu nyandiko ukabona byanditse neza ibyo nibyo biteye ubwoba nibyo biteye ikibazo iyo urebye mu mategeko yanditse neza nk'uko ari ubivuze ishyirwa mu bikorwa ryayo ntabwo wemeranya nabyo
rega amategeko yose buriya usanga ubuse ngo yo nkurugero rw'itegeko nk'itegeko ntabwo nsiko ari itegeko ariko birumvikana yuko niba uri umunyarwanda ukabishyuye amafaranga ya passport passport ugomba kwibona immigration bakavuga ngo niyo ya mbere mu nzego zikora neza ariko gye n'urugero niho nabankurikira babyumve tekereza ko gyewe banyimye passport yo kujya hanze nari yishyura ibihumbi ijana ubuze gyewe urwo rugero rumwe runyorohiye n'uburyo nahagaritswe ku kazi ni ibintu bitagaragaza ikose na rimwe umugereka ugahunda z'akazi zanye nubwo ngo iki rero hari hano hari ikintu bita inzego ibintu ngo byaturutse bukuru ibyo bintu nibyo bikora ahantu hose hari amabwiriza yaje icyo giye byaje n'itegeko rya bari kugira guti nta kintu wabihinduraho rero numva amabwiriza ari yakurikizwa cyane amategeko yo rwose nta kigenda ni ryara abantu bazavuga batari ko iyi demokarasi twumvikanyeho birashoboka ko twayumvikanyeho hari amateka twari tuvuyemo nibyo bikaba cyane n'igitekerezo cyiza ariko bakavuga bati wenda nibigera iki gihe ibintu bizaba byageze ku murongo tuzaba twabishyize ku murongo abatekereza gutyo bo ntabwo bashobora kumva ko cya gihe cyo kuba bavuga bati ariko bya bindi twumvikanyeho noneho reka duhindure tujye noneho kuri standard iri tujye ku rwego nk'urw'abandi dukurikize nka demokarasi yo muri wenda Danimarike niyo wajya mu Burundi niyo wajya mu Burundi biroroshye kabisa birashoboka ko icyo gihe cyaba cyarageze icyo gihe n'abantu bazakiha bitewe n'ingufu zabishyiramo kuko ndahamya neza yuko turi kugenda ibyo bintu no kugira abantu imbohe z'amateka urajya kwitsamura ijambo ti dutore ku mugaragaro ngo ahangu ufite ingenga bitezo za genocide ngo guharatora abantu benshi ngo abandi ngo mushaka kudusubiza ngo hanze abantu bahubitswe mu bwoba budafatika ahubwira umuntu uti tujye mu burenganzira bw'ikiremwa muntu ngo rekada ngo ya ngo tugomba kubafata tukabafunga ibi nibi ibi nibi none se niba tuvuze tutikana ka tutore kuri demokarasi umuntu nabona umwanya ugaruka ukwiriye abantu bajye mu myanya babikwiriye ugasanga ngo rekada ngo dufite amateka yacu twihariye ibyo bintu rero ntabwo byagakwiriye guhoraho kuko nyuma y'imyaka 26 abantu bose bamaze kujijuka ibintu turabyumva kimwe urumva ntabwo abantu bagomba kuba amateka imbohe z'amateka ngo bafate matekwa urumva ibyo bintu rero bikunze gukoreshwa n'abantu bashaka kugumana imyanya y'ubuyobozi ubuyobozi ikiva mu buyobozi harimo agafaranga ekonomi ibiki byose abantu bakishyira hamwe bakigizayo abandi bakurikije gusa ngo amateka niba Karasira yavuze ibi aha nta kindi kintu nabona yigeze kuvuga genocide ko yashyiramo SRC rikavuga ko afite ingengabitekerezo ya genocide aceceke navugira abaturage Ingabire yavuga ngo ke ngo buriya nguriya ngo afite ingengabitekerezo ya genocide epo ruta ntabwo ari byo nta abo babishyira bose usanga kubera ikize babishyira abantu bwo cyangwa kuna kwishyira ku bantu batavuga rumwe nabo ariko abo bavuga rumwe nabo bo niyo waba warabikoze barahari abantu benshi mu Rwanda bari interamwe cyangwa barabacengeze baba bariwe bari mu myanya myiza yo kubacicitse urumva ntago rero bizava ku baturage niba babona ko ari ngombwa ko giye niko nyambyemeza yuko abaturage nibo batanga uburenganzira ya mu nzira zose byashoboka ariko bizatinda nababyumvikanye iyo demokarasi bumvikanyeho bo ntibashobora guhindura bakavuga batari ko ibintu twumvikanyeho igihe cyabyo kirageze ngo twongere turebe twicare turebe se byandi twumvikanyeho tubikomeze cyangwa duhindure tujye ku rwego mpuzamahanga oya ntabwo bazabyemera kuko urumva ababyumvikanyeho nari amashyaka ari mu butegetsi ayo mashyaka ari kugabana ubukungu bw'igihugu bwose urumva rero niba muri kumbehe nawe uvugana n'ijya mu kanwa abantu bashaka kuvuga ibyo bintu ni abantu bababaye batari ku imbehe utari kumbehe we yabivuga ariko bari kumbehe bo ntutegereze ko ibyo bintu bizaba ibyo bintu bizazanwa n'umuturage utishimye niwe uzababwira ati please stop mwakomeje gutwara ibintu gutya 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 ariko igihe kirageze yuko twahindura ariko ubusanzwe ntabwo abayobozi ubwabo bari abaministeri bahembwa ari amafaranga yo murengera bari abasenateri bari abadepite ntabwo bashobora rwose kuvuga bati ibintu turimo nta kigenda bo bazavuga ko ibintu bigende cyane none si wowe n'abadepite umubare wabo dufite ukabona ngo abo twita abagore barimo ari benshi ukumva abana baba bafashwe ku ngufu ukabura umuvi ababivuga cyangwa bakabivuga baterewe ukumva abantu ngo basenye ahantu amategeko atakurikijwe ukumva nta mudepite wavuze abadepite benshi ntibarutwa natwe tuvuga mwebwe byibura umubavu muravuga abantu bakabyumva bakavuga bati nubwo wagushyiraho ngo iki ngo ufite ingengabitekerezo ariko nta kibazo abantu baba babyumvise abandi se ko batavuga kandi wowe nta n'icyo uburembwa gikomeye urumva
Njyewe rero ibya demokarasi nani dushaka ni tunabitindeho. Njyewe kabisa nta demokarasi nigeze mbona, uwenda n'ubuhumyi bwanjye. Njyewe urumva njyewe kuva FPL yafata ubutegetsi ginemeza yuko yakuyobereye yayo bifasha ubutegetsi kumbunda niko byagenze iyoboresha nyine umuco wa gisirikare kugizana n'ubu. Gusa harimo abo bashyiramo kugira ngo bitwe ko barimo ariko ubundi ni FPL yobora byose nta kindi. Abadukurikiye bashobora kuvuga batari ko mwavuze ibintu bibi cyane na bintu tubona nka demokarasi bumvikanyeho yazanye byiza. Oya, nakubwiraga mu bihugu ntabwo bikeneye demokarasi ngo bibe byiza. Libya nta demokarasi yari ifite ku bwa Muammar Gaddafi. North Korea nta myenda bagira ntaki babayeho neza utagira ngo ni runi. Ibyo mvuga ngiye ndabihagararaho kuko giye muze yakoranye n'abakoreya muri Minagri yari umwagoronome. Ni ukuvuga ngo abakoreya babayeho neza ariko babayeho neza mu buryo bwabo nyine. Nk'ibi bayo bavuga ati natwe ni made in Rwanda n'ubudasa bwabo. Ariko bo ntibabeshya ngo bavuye ngo itegeko rirahari kandi bakuri itandukanye nabyo bo bariyemeje kumugaragaro. None rero no mu Rwanda ntago wambwira ngo hari ikintu kiza muri demokarasi. Ushobora kubwira ikindi kintu kiza mu bisanzwe nko mu mutekano ni nk'urugero. Umutekano udafitanye ikibazo na systeme vuriye mafite umutekano ijana ku ijana. Ariko wenda n'umutekano uvuga wo kura aho urara cyangwa iki si uw'igifu ntabwo ari uw'inzara. Nk'umutekano ni ibintu byishima pe. Urumva mitiweli rimwe na rimwe mitiweli ikora akazi ndayishima cye ntabwo ibintu byose mirwanye. Ariko ku bijyanye na demokarasi aho ho rwose nta kintu nakubwira njyewe ubwo ni impundi impumyi isimbura nta kintu nzi cya demokarasi kabisa mu Rwanda. Ko ngenda byibuka muri kaminuza ahantu yigeze kuba demokarasi gatoye nigeze nibonera nabibonye mu matora n'ahantu abatu abanyeshuri mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'icyenda batoye uwagombaga guhagararira jenere yari umuryango w'abanyeshuri ba kaminuza. Uwitwa Badegeri yiyamamaza ari wenyine ariko akaba ari undi witwa Gustave wari wiyamamaje. Gustave bagiye no guhura abantu bure baragenda bakurikirana bigiye bongiye guhura niba ngo Gustave Badegeri akiri umuvugizi baramufunze ngo kuko yayoboraga ishyirahamwe rya volleyball ngo ari mutubazo bagize. Ubwo bongiye gukubitana mu buzima busanzwe ubwa mbereho Gustave yatanze kandidatire Badegeri nawe arayitanga bavuga Gustave aravuga ati yewe icyo nababwira cyo ntabwo ngiye kwiyamamaza kuko banteye ubwoba. Abantu barababara bitewe nuko hari arayobowe witwaga Naramabuye bitewe nuko abasirikare bo muri kaminuza bafashe abantu mu ngando baratoye kandi icyo gihe abantu baturaga ari bose baratoye. Badegeri yabonye amajwi 30 nta muntu ahanganye nawe bihita birangira ubwo nyine bazana undi tutanamenye uwo ari we. Ariko guhera ubwo iyo demokarasi yarabakanze ku buryo bahise bahindura amategeko none ngo bajye batorerwa n'abasepe nuvuga ngo abahagarariye abandi. Uri kubyumva ibyo byakozwe na Philibert Nsengimana bikorwa ngira ngo umuco nyakwigenda niwe wazaga kubaha ubwenge bw'uburyo babigenza kuko yari umuntu wo mu bucamanza. Urumva demokarasi nabonye byibura narungurutseho rimwe gusa n'igihe Badegeri yatorwaga akabugira 30% naho ahandi amatora ukuntu akorwa se birababaje. Ubundi birutwa nuko bitanaba bimwe na bimwe harimo ibintu birutwa nuko bafusha amafaranga ubusa uje ukanuma buriya giye mpamya ko mu Rwanda banuma byaryoha cyane. Nawe ukavuga uti giye nicaye hano sinzata umwanya wanjye njye guta igihe hari no gutanga akazi bimeze kimwe. Aho kugira ngo ujye guta umwanya ngo uri gukora ibizamini bakunuma bakakunuma waba utari nume ukigumira mu rugo ugategereza. Ariko hari abavuga ko gutanga nk'ibizamini bikorwa mu buryo bwo mu mucyo. Hari kesi wabonye wumvishije ku buryo umuntu yazishingira havuga ati aha hantu hakwiye kwitabwaho kuko ntago birakunda. Hari abarimu ba rebu rebu ndumva yaratanze igizame ariko ibintu byabaye rwose byaragahoma munwa byaravuzwe cyane aho icyo gihe basanze ngo batanujuje bamwe badafite n'amanota bazana none batarabyize. Ibyo byarabaye mu by'ukuri biraba ariko rimwe na rimwe se urebe ugasanga hakintu wabihinduraho kuko ubibonye aribabarira agapfira muri nyagasani. Bivuze ko hari abantu bashobora gutanga ibizami ariko hakajyamo imyanya abantu batigeze bayibitsinda badafite n'ubwo ibyo bakunda kubirekarama ku muri Transparency Rwanda wababaza mu muvunyi icyo z'icyo nyamye umva ibyo bibazo bivugwa no ku maradiyo. Hanyuma wenda tunagana ku musozo abantu ba
bumva ibintu biba biri kuvugwa kuri Karasira ari guhakana genocide ibintu nk'ibyo ngibyo biba biri gukurakura kuri social media nicyo wababwira muri kanya. Oh, ikintu nababwira cyo nabivuze na kare icyo umuntu azira nuko avuga ukuri abona abantu benshi bakaba barashyizwe mu bwoba nta utangaza ukuri uko kubona bakaba ari bampe mukenda muke inkoma amashyi mbankeza uwimye. Ibyo rero ntago nge binci intege gusa nyine hari icyo byangiza mu mibereho yanjye ukubana n'abantu munyangira ituma mbanya kamwe nkasigara nta muntu tuvugana nawe wagakwiriye kunsuhuza ntasuhuze wakwiriye kunsura ntansure kubera ko nashyizeho icyapa nka ruharwa ariko ubusanzwe icyo nzira mba nkizi kandi bivuze n'umwana w'Imana yaratanzwe nkanswe rero umwana w'umuntu nkanjye Karasira. Ibyo byo bivuga bibyivugire gusa gyewe ntanyinga bitekerezo ya genocide ifite urete ko binagoye no kugira ngo nzamenye ko hari n'undi muntu ufite ingenga bitekerezo ni nkuko nakuvuga ngo hari umuntu wanga igihugu ibyo ntawe nigeze numva baho wanga igihugu nta munyarwanda wanze igihugu baho kubera ko bose babagikunda ari inyungu zabo bashaka ngo kazishaka mu buryo butandukanye. Ni nayo mpamvu abana birwaniye bamwe barwanira kugifata abandi barwanira kutakivamo habamo amahano ariko bose bari bari kurwanira igihugu nuko rero giye mbyumva. Turagushimiye cyane Karasi. Murakoze abakurikira mu Bavu TV abakurikira kuri mbona tuzaza dukomeza duhuze ntabwo badufite mukomeze mukorera like subscribe share kandi mushyireho na comment tumenye ubutaha topic tuzaganiraho murakoze cyane.